twongeye turatomboye bana b'Imana kuba duhamagara Nyagasani kugira ngo tugire neza ku mpuhwe ze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumuraho muri mwese kandi Imana ikomeze kubagira neza. Mwitegure tuzirikane kuri amasomo y'uno munsi, none kuwa kabiri w'icyumweru cya mbere gisanzwe tariki 14 Mutarama 2025. Aha tujye guhura n'Imana. Isomo rya mbere tujye kwakira turarisanga mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayo umutwe wa 2 umurongo wa 5 kugeza ku 12. Bavandimwe, abamarayika se bahawe kugenga isi zaza tuvuga. Umwanditsi wa Zaburi abihamya agira ati, umuntu ni iki kugira ngo wirirwe umwibuka? Mwene muntu ni iki kugira ngo wirirwe umwitaho? Wamucishije bugufi y'abamarayika ho gato, umutamiriza ikamba ry'ikuzo n'icyubahiro. Ibintu byose ubishyira munsi ye. Ubwo byose yamuhaye kubigenga, nta kintu na kimwe rero kitamweguriwe. Icyakora kuri ubu ntibiragaragara ko byose byamuyobotse, nyamara dore icyo tubona. Yesu uwo wagizwe muto ku bamarayika mu gihe kigufi, ubu kubera ko yababaye agapfa, tumubona atamirije ikamba ry'ikuzo n'icyubahiro. Bityo kubw'ineza y'Imana, urupfu yigabije rwagiriye buri muntu akamaro. Mu by'ukuri byari bikwiye ko Imana yirema byose ikabeshaho, igira ikirenga umwana wayo ari burokorwe bwose buturukaho, imunyujije mu bubabare ngo ubonere kwigarurira abana batabarika basangira ikuzo ryayo. Koko rero utagatifuza n'abatagatifujwe basangiye inkomoko, bigatuma adashidikanya kubita abavandimwe, avuga ati, nzogera izina ryawe mu bavandimwe banjye, nzagusingize rwagati mu ikoraniro. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 8. Uragasizwe Nyagasani, wowe uguriye byose umwana wawe ngo bitegeke. Iyo nitegereje ijuru ryaremwe n'ibiganza byawe, nkareba ukwezi n'inyenyeri uhatendetse, ndibaza nti, umuntu ni iki kugira ngo ube wamwibuka? Mwene muntu ni iki kugira ngo ube wamwitaho? Rwose habuze gato ngo umunganye n'Imana, umutamiriza ikamba ry'ikuzo n'uburanga, umugira umwami w'ibyo waremye, umwegura byose ngo bitegeke. Amatungo yose amaremare n'amagufi, ndetse n'inyamaswa zo mu gasozi, inyoni zo mu kirere n'amafi yo mu nyanja, hamwe n'ibyogoga mu mazi byose. Uragasizwe Nyagasani, wowe uguriye umwana wawe byose ngo bitegeke. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko umutwe wa 1 murongo 21 kugeza ku 28. Muri icyo gihe bagera i Kafarinawumu, nuko ku munsi w'isabato Yesu yinjira mu isengero arigisha. Batangariraga inyigisho ze kuko abigishaga nk'umuntu ufite ububasha, utameze nk'abigisha amategeko babo. Ubwo nyine mu isengero ryabo hakaba umuntu wahanzweho na roho mbi. Nuko itera hejuru iti, uradushakaho iki Yesu w'i Nazareti? Waje kuturimbura? Nzi uwo uriwe, uri intungane y'Imana. Yesu ayibwira ikangara ati, ceceka kandi uve muri uwo muntu. Nuko iyo roho mbi iramutigisa cyane, imusohokamo ivuza induru. Bose barumirwa, bituma babazanya bati, ibi ni ibiki? Mbega inyigisho nshya itanga ububasha? Arategeka na roho mbi zikamwumvira. Nuko bidatinze inkuru ye ikwira mu ntara yose ya Galileya. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Nuko bidatinze inkuru ye ikwira hose mu ntara ya Galileya. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Nujya mu ijambo ry'Imana buri munsi, rijya rigira aho rigukura naho rikugeza, rigira aho rikuvana, rigira naho rigushyira, bityo ushyike neza. Iyo wumvise ijambo ry'Imana buri munsi, wagombye kugira nawe akantu uhindukaho. Uko uhinduka, bityo ukirinda guhindana. Kuko kenshi mu buzima hari igihe duhindana, ariko wumvise ijambo ry'Imana umutima wose urahinduka. Ugahinduka uko Imana ishaka, atari uko ushaka. Nuko rero jya uharanira ko ijambo ry'Imana ritambuka iwawe. Ureke kuba biti bibisi, ureke kunangira, fungura umutima wawe. Yesu arimo arakomanga iwawe ati, nkingurira. Ahagaze ku muryango, mukingurire, yinjire. Maze agukorera ibitangaza, agukorera imirimo,
umureke atambuka iwawe. Yesu arifuza gutambagira iwawe kugira ngo kugire neza. Amasomo twateguriwe aradufasha kuzirikana ku ngingo igira iti gucecekesha roho mbi. Umuntu agira roho nziza na roho mbi, ariko hari igihe ishamikiraho cya kibi kiza yishamikira ku cyiza cya gisanzwe kiriho. Baba marayika b'Imana, abamarayika beza, babandi basingiza Imana, abamarayika beza, babandi baturinda, babandi Imana idutumaho. Ariko hari n'abandi bamarayika babi, amashitani, sekibi, babandi baza nabo bashamikiye aho ngaho, baje gupfobya umugambi w'Imana, baje kudukura ku Mana, baje kudushuka. Ngiki isomo ryaje ritubwira nyine umunsi Yesu asumba abamarayika, Yesu asumba ibinyabubasha, Yesu umwana w'Imana asumba bose. Niyo tugomba kurangamira, niyo tugomba gukurikira kandi tukamukurikiza buri munsi. Dusaba inema rero natwe gucecekesha roho mbi ziturimo, roho mbi zituma tudakorera Imana uko bikwiye. Ubushakashatsi mubyeyi, ubwumva n'ubushishozi. Iyo wavuze ubushakashatsi, bishatse kuvuga biracyakomeza, ntibirarangira. Nawe ushobora gukomeza niba nawe uri umushakashatsi. Rero ubushakashatsi ngiye kubwira, ukomeze ukore nawe ubushakashatsi bundi, biracyakomeza. Bavuga ko haba ubwoko butatu bw'amashitani. Mubyeyi, ubwoko bwitondere, wasanga hari uburi wawe. Ubwoko bwitondere, uze kugenda uvuga uti wasanga ubu buri iwanjye. Ushobora no gusanga bwose bwaranditse iwawe, nka za nyoni zarika mu mashami, nawe zikarika mu nzu yawe. Iziki ntabwo ari inyoni, ni roho mbi navugaga. Ngo aho ubwoko butatu bw'amashitani. Ubwoko bwa mbere ni amashitani asakuza, gusakuza, akavuza induru, akavuza induru, akavuza induru. Wajya kubona ukabona umuntu ari gusakuza cyane, ari kuvuga cyane, ari gusakuza, ari gusakuza, ari gusakuza, ari no guteranya abantu. Ati uyu ni ukuroga, uyu ni ukuroga, uyu ni kwishe, uyu ngo ibi ngibi. Izo ni shitani zivuga, zigasakuza, zikavuza induru. Hari iyo usanze iri iwawe mu rugo rwawe, ongera urebe neza. Ubwoko bwa kabiri bw'amashitani ngo ni amashitani yo kwiruka ku musozi, akiruka. Bamwe bakabazirikisha iminyururu, abandi ntumenye uko bazabafata. Amashitani yo kwiruka, akamenagura ibintu, akiruka. Usanze hari ari iwawe, umugabo ntaramena ibintu, umugore, umwana ntaramena ibintu, no gusinda nabyo burya si ukumena ibintu bukeya. Gusinda nabyo no gusaba by'akanya gato, aho naho aba yasaze. Uwarwara abazimu nawe. Ubwoko bwa gatatu bw'abazimu, amashitani, ni abazimu bagufata buduma, kujunjamisha. Hari ubwoko bw'ibiyobyabwenge bita bijunjamisha neza, ukamera nk'igiti, pas de sensibilité, wagukora ntibamwumva kubera ubwoko bw'ibiyobyabwenge wafashe. Neza ukamera nk'umuntu wahwereye wapfuye kuko utakiri kuvuga. Amashitani atuma utavuga, ugaceceka, ukaruca ukarumira. Rero muri amashitani yose wongera urebe ari iwawe. Biragoye ko wabona umuntu uri gutongana, uri kuvuza induru. Biranagoye ko wabona umuntu uri kwiruka ku musozi ngo afashwe n'abazimu n'abadayimoni. Ariko mujyaga akantu kitondere. Ubwoko bwa gatatu bw'amashitani mu bushakashatsi nibwo bubi. Amashitani ajunjamisha, guceceka. Niyo mpamvu umubyeyi Yesu agiye gufata iya mbere aracecekesha. Gucecekesha sekibi, kuko nayo aracecetse benaya. Gucecekesha amashitani. Intego remezo ze kugufasha kureba hari ubwoko bw'amashitani ifite iwanjye n'ubuhe. Reka tuzirikane ko ubwoko bwa nyuma, kuko akenshi abantu benshi, wowe nanjye, dushobora kuba ariho duherereye. Kuko biragoye ko wabona uri kwiruka ku musozi, wabona uri gutongana nk'umukristo, ariko imbere ukaba ucecetse, bya bindi by'uko nyine rwose ruzi gushya, ukaba neza, nubwo utavuga, ariko imbere uri kuvuga, uri gusakuza. Ubwoko bw'amashitani bujunjamisha bukunze kugaragara ku bantu bakora neza ibikorwa by'urukundo, bya bindi by'inyuma, abakristo babandi badahwema gusenga, buri munsi akumva misa, buri munsi agakora ibikorwa byiza by'urukundo. Ariko
atari convaincu bitamufasheho ndaho bishingiye Imana iri kumureba ikazunguza umutwe imbere wapi ubutunganishwe akurikiza amategeko ariko imbere nta kigenda uri umuntu mwiza inyuma ariko imbere amashitani ari gutambuka gutambagira bitabuze aho ngaho nawe nyine n'amashitani yabucece usabe Yesu nawe aze ayirukane iyo bavuze ububasha bwa Yesu uko Yesu yagiye iwabo agakora ibikorwa byiza byinshi nuko bakaza kubona ko uburyo ari gukora bitandukanye nuko abisha amategeko bakoraga kubera iki iyo bavuze ububasha ni ijambo ry'igifaransa ryitwa autorité rikaba rituruka ku kigereki exousia no mu kilatini rikaba rituruka ku nshinga augere augmenter kongera kuzamura ububasha bwa Yesu ntago ari amafaranga ntago ari amashuri menshi ntago ari ibintu bya mirenge ntago ari ubutegetsi bwo gukandagira abantu kubatsikamira kubatsigingiza ugakubita bene ngofero buze kuba rushati ukabakandagira ahubwo ububasha bwa Yesu no kuzamura abantu ubaganisha mu ijuru ububasha bwa Yesu no gukiza abantu no kuruhura abantu aho kubaroha no gutabara abantu aho kubataba ububasha bwa Yesu no kuzura kuzamura gushyira hejuru kwerekeza ku Mana naho ububasha bwa sekibi ngo nyine no gutabara no kubagira nabi ngaho Yesu atandukanye abisha amategeko kuko bavugaga ibintu ariko ntibabikore Yesu we byavuze bikaba kubera iki ukuri aracecekesha rombi zikamumvira kubera iki Yesu yifitemo ukuri ubutungane iyo rero ufitemo ubutungane roho mbi uracecekesha ikumva ati ceceka kandi uve muri uwo muntu ariko habuzemo ubutungane ushobora no kwicecekesha ahubwo ikaguhombora bikaza kurangira uhombanye ikagutuka shitani ishobora no kugutuka no ku babyeyi kubera iki ubutungane bwawe nyine bugerwa ku mashyi ariko iyo ufite ubutungane roho mbi urayicecekesha bigakunda umubyeyi urabyemera hari imvugo igira iti umuntu asiga ibimwirukansa ariko ntashobora gusiga ikimwirukamo ntavuze kureba niba nta sekibiri gukwirukamo ikubuza kuvuga ariko ukavugira imbere ugasakuriza imbere nta kintu gisakuza cy'ibyaha ibyaha bigira urusaku byaha by'imbere dukora imbere muri sosiyete zacu kenshi tuzakunda kubona abantu bitwara neza tukavuga ati mbega umuntu mwiza wemwe akitwara neza ko riko by'urukundo ariko ese niko n'imbere hameze ushobora kwitwara neza ku manywa ugasingiza Imana ugakora ibikorwa by'urukundo ku manywa ariko se na nijoro naho uracyakomeza gukora neza ibikorwa by'urukundo cyangwa wasanga shitani igeraho ikabivanga nijoro nuko bikaza kurangira roho mbi ya shitani y'ikiduma ya shitani y'incecetsi ya shitani ijunjamye nawe yaragukukiyemo kandi byaba mubyeyi iyi nkuru ngiye gukubwira ufata agatambaro kawe ndabizi ari gihe nk'umuntu ugira impuhwe ugira n'amarangamutima hari gihe waza gufatwa n'ikiniga ukaba warira shyira agatambaro kawe hafi rero kaze kugutabara umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umusore umwe bamujyanye mu rukiko agiye kuburana bamurega ko afashe umukobwa ku ngufu nuko umucamanza wamuciraga urubanza arongera araruca ninze kuvuga karumira araruca aza kumukatira imyaka 46 yose atari mu buroko wibaza naho ko umusore azavamo se ari umusaza azavamo ari umurambo neza umusore ariheba nuko ajya muri prison igihe cyaje kugera bya bindi byo ko nyine umwana gucira kobo Imana igucira kanzu igihe cyaje kugera nyuma y'igihe gito wa mukobwa abarabyaye neza agiye kubyara bya bindi byo ko nyine yakibatarara bushyitsi agiye kubona abantu bagiye kubona wa mwana photo conforme à l'original umwana sana se umwana n'uwase ngaho fora saruguye yewe wase ngo ni wa mucamanza wahoza kagatiza rwa rubanza gacira umusoro rubanza niwe se wa mwana neza imenyetso byose bifata wa mwana uko basa neza wa mwana abantu barabatangara cyane nibwo rero bashoye urubanza byibuze ngo barengo ni wa musore
bari bakatiye imyaka 46 yose, wagira ngo ni inyubako y'ingoro Yeruzalemu yamaze imyaka 46. Nuko kurikira uko byarangiye, wa musore wa mucamanza nawe agiye kwiregura uko bari bamureze, ati koko nibyo nanjye ndabona umwana ari uwanjye, kandi uko nibyo narabikoze, cyo bikora ndabona amaso ari ayanjye, umunwa n'uwanjye, uruhanga n'urwanjye, ariko amaguru ntaraba yanjye n'amaboko ntaraba yanjye. Ntuze kumbaza uko urubanza rwaje kurangira, nyuma y'uko amaso, uruhanga ari urwo mucamanza ukomeye cyane, ibindi bice by'umubiri nabyo ngo atari ibye. Sinzi aho bizarangirira, sinirwa nkubwira nyine uburyo umusore byaje kurangira atsinze, nuko arataha. Ubwo ndabizi waza kumbaza uko umucamanza bandi yarakatiye mugenzi we ari we rwaje kugeraho. Ntabwo nza kwirwa nakubwira uburyo yakomeje kumenamo amafaranga kugira ngo ntafungwe, amafaranga menshi cyane, menshi cyane, nyuma y'uko ari bo bacaga uru rubanza. Zinakwirwa kubwira uko ubuzima bwaje kurangira, nawe niba ukora ubushakashatsi waza kubyumva. Aho ndifuza gukubwira ngo ukuri guca mu ziko ntigushye, kandi ngo inabi iraguherekeza, ineza ikagutanga imbere. Amen, amen, amen. Babace b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Ngaya amashitani turwaye benshi barwubitse ruzi gushya, neza ugacira umuntu urubanza, kandi wowe ari wakoze bene ibyo ngibyo. Hari umwitozo bigeze batanga bati, harya uriya mugore muri Bibiliya yavuga bafashe sambana, nuko abigisha amategeko bakamuzana aho ngaho, ati tumutera amabuye. Ese waba uzi abari baramusambanyije ngo bishoboke ko ari abo bamuciraga urubanza bashaka kumutera amabuye ari bo n'ubundi bari bamukoreye mabi? Nuko ikimwaro kikabakubita, bagashakisha uburyo nyine bakomeza mukubita n'amabuye. Nk'uko wa mubyeyi we nubona umuntu ari uri kwiruka muri dosiye ati mu buci urubanza mu mubohe mu mwice, uzashyiraho utubazo 15. Uwo muntu no kumwitondera, uri gucira abandi urubanza, uri gushaka kugusha abandi, wasanga arwaye ya sekibi, ya mashitani ya buduma ari gukorera imbere ye. No kumwitondera, abantu benshi barwaye amashitani ari imbere, aya bagize ibiduma, kujunjama. Nawe ntuzategereze wa wundi uziruka ku musozi, kuko abenshi turi muri ubwo bwoko bwa 3, amashitani y'imbere akorera imbere. Nuko abantu bakabona iby'inyuma, tugaca urubanza neza tutarugoreka, ariko si imbere niko bimeze. Imana iramutse ije niko nayo yabibona, Yesu yongeye kugaruka niko nayo yabibona. Tujye tongera turebe Yesu kuri nawe niko yabibona. Ngo ububasha bwa Yesu no kurengera no kurenganura abantu baba bagukatiye, bari kugucunaguza, bari kukubeshyera. Nuko Yesu akaza igihe utaza, ati va mu buroko, uratsinze, va mu buroko, yawe barakugeretseho rishyushye. Yesu yarihiritse cya bari barakugeretseho gishyushye, cya kindi cyari kugucisha ijosi, Yesu yagitambukije, Yesu yacyabariye, Yesu yasanze atari byo. Yesu arakurengera kandi arakurenganura. Ubwo nibwo ububasha bwa Yesu. Ububasha bwa Yesu ntabwo ari magike, ntabwo ari nka magendu cyangwa umupfumu, ahubwo ububasha bwa Yesu ni icyo gihe azaza kugusanga aho ngaho bagutabye, ubundi akagutaburura, akagutabara. Nicyo azagusanga muri ubwo buroko bagushyizemo, Yesu akaza ati sohoka. Nicyo gihe azasanga bari gukurenganya, Yesu akakubwira ati ngwino nkurengere. Ubwo nibwo ububasha bwa Yesu butuzamura, butuzahura, kuduteza imbere, tukagana ijuru, tukarenganurwa kubera ububasha bwe n'impuhwe ze. Nawe rero wongere urebe ububasha ufite uko ujya ubukoresha. Wasanga ububasha bwawe ari ukwica abandi, kubeshyera abandi bigakunda, kubera amafaranga ufite, kubera uri mu vuga n'ikijyano kibazo rijya bigakuyobera, kubera uri mu bantu b'abategetsi bakomeye muri icyo gihugu, urubanza rw'abantu ukarumweraho amazi. Mbega ububasha buraha, ububasha nyine bwa sekibi. Yego nibyo koko mubyeyi, twese dufite ububasha, ariko ntibungana. Hari abafite ububasha bwa sekibi, hari abafite ububasha bw'ijuru. Hitamo nawe ububasha ufite n'ubuhe.
wasaga ufite ubw'ikuzimu ukandagira ku mirambo yabo uyoboye ukabagambanira ukabica. ubwo bubasha ntabwo ari ubwa Kristo, nubwo abafarisayo n'abigishamategeko bene ubwo ngubwo nirinze kuvuga ko bw'amashitani hatuzaza kundakarira. ariko se niba wica abantu, ariko se niba uroga abandi, ariko se niba ubeshyera abandi bigakunda, ariko se niba usambanya abandi, niba uryarya bigakunda, ugacira abandi imanza bigakunda, kandi ubabeshyera, wagize ngo wose umuriro uri gukora kwa se kibi. dusabe inema yo gukorana na Kristo, bityo ducecekeshe ibibi biturimo, rwa rusaku rw'ibyaha, dutuze duture muri Kristo, dutuze duturane na Kristo buri munsi. mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.